uyu munsi tugiye kuganira kuri coronavirus cyangwa se covid-19 nitugiye kubwira ku bushakashatsi bwagaragaje uwakoze coronavirus cyangwa se impamvu iriho ahubwo tugufitiye amakuru y'ingenzi akwereka ibyo wakora kugira ngo ubashe kwirinda cyangwa se mu gihe wagize ibyago ukandura byagufasha gukira vuba iki cyorezo ndakubwira ibyavuye mu bushakashatsi bwimbitse bwakozwe n'abahanga batandukanye mu by'ubuvuzi kugeza na n'uyu munsi nta muntu n'umwe wari wabona umuti cyangwa urukingo rw'agakoko ka coronavirus ariko uramutse ukurikije izi nama byakongera ubudahangarwa bw'umubiri wawe ndetse bikakurinda kuzicwa na coronavirus abahanga bemeza ko ubwirinzi bw'umubiri cyangwa se immune system bigoranye cyane kuyumva kandi ko kumenya ibyayifasha byose gukomera bigoranye ariko hari bice byemejwe ushobora gukora bikagufasha Icya mbere cyoroshye ugomba gukurikiza ni ugusinzira igihe gihagije kuko gusinzira bifasha cyane imikorere y'ubwirinzi bw'umubiri cyangwa se immune system. Dore ubushakashatsi bwakozwe bafasha abantu 164 harimo abagabo n'abagore bafite hagati y'imyaka 18-55. Bari bafashe babashyira mu matsinda ku buryo bazajya basinzira amasaha atandukanye. Bafashe 60 bakajya basinzira hejuru y'amasaha 9 kugeza ku 8. Bafata abandi bantu 64 bakajya basinzira amasaha 3 kugeza kuri 7 bafata abandi 40 bakajya basinzira amasaha 4 kugeza kuri 5 bose iyo amasaha yarangiraga babahaye kuryama bahitaga bababyutsa bose hamwe babafungiranye ahantu babatiramo agakoko kitwa rhinovirus gatera indwara z'ubuhumekero kimwe nka coronavirus Ubushakashatsi bwagaragaje ko abasinziye hagati y'amasaha 4 kugeza kuri 5 banduye iyi virusi ku kigero cya 95%. Abasinziye hagati y'amasaha 5 kugera kuri 6 barwaye ku kigero cya 44%. N'abasinziye kuva ku masaha 7 kugera ku 9 byagaragaye ko ntacyo virusi yigeze batwara. Ibi byerekana ko abasinzira munsi y'amasaha 6 baba bafite ibyago byo kwandura indwara ziterwa n'udukoko twibasira imyanya y'ubuhumekero. Ikindi kandi twibukiranye ko abantu baba bafite amasaha yo kuruhuka atandukanye urugero umwana w'imyaka 2 abakeneye kuruhuka cyane kurusha umusore w'imyaka 20 cyangwa se umugore utwite nawe abakeneye kuruhuka cyane kurusha udatwite umwanzuro rero sinzira byose amasaha 7 ku munsi kandi numva unaniwe kumanywa usinzire byibura 20 Kora imyitozo ngororamubiri itavunanye byibura 10 ku munsi. Ubushakashatsi bwakoze bemeje ko uyu muntu akora imyitozo ngororamubiri itavunanye utunyangingo turinda umubiri tuzenguruka mu mubiri we ku buryo bwihuse ari nako twica udukoko tugiye dutandukanye harimo amavirusi ndetse n'amabakteriya. Ugomba kwitondera bino kuko uyu muntu akora imyitozo ngororamubiri ikabije cyane ibishobora kugabanya ubwirinzi bw'umubiri. Ubushakashatsi bwerekana ko abantu bakora siporo zikomeye hejuru y'isemwe n'igice biba byoroshye ko barwara mu minsi 3 ikurikiranye nyuma akora siporo ibikoko atari byiza kwigomwa ibitose ngo nukugiye gukora imyitozo ngororamubiri Ibiryo birimo vitamini C. Mu bushakashatsi butandukanye burenze 28 bwakorewe ku bantu barenga 10,000 bwagaragaje ko abantu bafata ifunguro ririmo vitamini C bibasirwa n'indwara zifata imyanya y'ubuhumekero igihe gito cyane ndetse izo ndwara zirimo n'izo mu bwoko bwa coronavirus. Ubushakashatsi bwerekana ko vitamini C igabanya 8% ku bantu bakuru nayo ikagabanya 18% ku bana bato kuba bakandura indwara z'ubuhumekero. By'umwihariko hari abantu baba bakeneye vitamini C nyinshi mu mubiri wabo nk'abantu bakora siporo nyinshi cyane ndetse n'abantu akora imirimo y'ingufu. Vitamini C iboneka mu maronji, puwavuro zitukura, amapapayi, brokoli n'ibindi. Gerageza kurya ibiryo birimo vitamini D kuko iri muri bimwe mu byibanzweho cyane hakorwa ubushakashatsi mu kurwanya indwara z'ibyorezo ziterwa n'amavirusi. Abantu baba bafite vitamini D nyinshi mu mubiri wabo nta byago byo kwandura indwara zibasira imyanya y'ubuhumekero baba bafite nka coronavirus ndetse n'izindi zitandukanye ziri mu bwoko bw'icurane. Byemezwa ko vitamini D ari isa n'icana abasirikare b'umubiri kugira ngo batangire kurwanya udukoko dutandukanye dutera indwara. Kota akazuba birahagije ngo uruhu rwawe rwikoreye vitamini ifasha umubiri. Ariko niba ingano ya vitamini D ari nkiya mu mubiri wawe, hari ibiribwa bigiye bitandukanye byinshi wafata cyangwa se ukabifashisha imiti, ibyo byose byagufasha mu kongera ingano ya vitamini D. Ibiryo birimo inyama, amagi, ibishyimbo, ingano, amasaka, shokora ndetse n'amata kuko bikungahaye kuri zinc ikenewe cyane n'umubiri mu kurinda utunyangingo dushinzwe kurwanya indwara. Ikindi kandi ongera tungurusumu mu mafunguro yawe ya buri munsi. Tungurusumu zizwiho kuba zishobora kurwanya udukoko tutandukanye twinjira mu mubiri. Tungurusumu kandi zirwanya impumuro itari nziza mu kanwa ndetse n'impumuro mbi y'umubiri.
Ongera byinshi mu biribwa bikomoka ku buhinzi ariko cyane cyane imboga, pome, soya n'ibindi. Kuko bizwi nka flavonoids kandi zikaba zigabanya indwara zibasira imyanya y'ubuhumekero ku kigero cya 33%. Ndetse zikaba zigabanya iminsi umuntu yarwara izo ndwara ku kigero cya 40%. Icyanyuma gabanya stress mu buzima bwawe. Ibishobora gusa n'ibitangaje ariko hari ubushakashatsi bwerekanye ko stress ya buri munsi igabanya ubwirinzi bw'umubiri. Hari ubushakashatsi bwakorewe muri New England bwagaragaje ko psychological stress ituma abarwayi barwara indwara zibasira imyanya y'ubuhumekero bakenera kunywa imiti myinshi kugira ngo bakire ugereranyije n'abatagira stress cyane. Shaka ikintu cyakumara stress umunsi ku munsi nko kuryama, gukora siporo, kureba filime, kumva indirimbo n'ibindi. Turagushimiye kandi ntiwibagirwe gukora subscribe.